Yeah. Ko mubibona, turi muri Tiba Film Village, turimo turakora shooting ya filime bagiye kutubwiraho gatoya. Yeah, murababona. Yes, ni filime yitwa Mama Shenge, muyitege my dear, ni nziza. Ha. Irahumura. Irakubita. Ikoraho. Iraryoshye. Aha. Hano turi kumwe n'abasitari batandukanye. Bimeze bite? Yeah, who is this man? Ngingo bamwita nde hano? Kirenga. Kirenga niyo mazina nyakuri? Habaho amazina atari nyakuri. Hariho amazina yo mu mukino, amazina, okay. Watubwira Aho Kanengwa. Muri ino filime urakina, uri gukina iki? Uri gukina ihe role? Nyibutsa ahubwo ngo bimeze bite? Mu mwibutse. Mama Shenge. Mama Shenge. Gwiza. Okay, twagiye. Harya muri ino minsi urimo urakora ibihe bikorwa? Abafana bawe bagutegereze iki? Wababwira iki abafana bawe? Bajye kuri YouTube barebe filime yitwa Shady Commitment, bare bazambwira. Shady Commitment, ukina ihe role? Ukina ibiki? Ni ikihe kintu cyakurura abantu ngo bayishake? Nyina ndi umudamu wirwana ufite, ni umudamu uba ufite umugabo, ariko umugabo nyine akaba agendera mu kigare, agira ikigare cy'abantu bamwoshya ingeso mbi, hanyuma nkamugara mu buryo bwiza. Mwabyumvisha abamama? Mushake mbe nako muyishake iyo filime. Ibyo se bayoye, bashake iyo filime. Okay, hari akantu nyibukije. Harya filime yawe ya kera yitwa Inzozi, wakosoye umugabo. Umugabo naramuhaye ikosora kabisa. Nta bintu byo guca inyuma abagore babo. Muba mufite abagore beza rega. Ni ukuvuga muba mufite ibyuki by'abagore, mukabisaba, mukagenda, mwamara kubigeza mu rugo bakajya gutereta abana b'abakobwa. Gute se? Mureke abana b'abakobwa bahure n'abasore bagenzi babo. Ni ukuvuga abagabo bagushaka bagira inama. Ubwo se umugabo yashaka Abagabo gute? n'abagore. Ni abagore bagushaka. Abagore bareba Inzozi. Oya, abakobwa, abana b'abakobwa bateretwa n'abagabo nyine, aba sugar daddy, bareba Inzozi. Noneho abadamu bubatse bari mu rugo n'abagabo babo, babona umugabo azana ibintu by'ingeso mbi, barebe Shady Commitment. Izo filime zirabigisha uko bimeze kandi mu buryo bwiza, ukagarura umuntu wawe nta nduru, nta ntambara, kandi urugo rukubakwa neza. Ibi biba ari byiza cyane, nta mpamvu y'intambara, haba hari uburyo umuntu agaruramo undi ukuntu. Okay, utamuteye ipasi. Oya, nta ntacyo. Utamuziritse. Oya, nta ntambara. Okay, yeah. Yes, turabakunda. Mama Shenge iraje, iri mu Mama nzira, Shenge. ntimuzacike.